Ndagushuje cyane kandi nguhaye ikaze kuri cano, nizere ko umeze neza aho uherereye hose. Imana ikomeze ikugirire neza. Ndi Master Chef Johnny uje muri aka kanya ko guteka. Ngwino rwose duteke. Uyu munsi tugiye guteka courgette, ariko turayiteka mu buryo bw'ifiriti. Ni courgette iryoha cyane, nawe uzagerageze uzabona imeze neza. Nkwibutsa gukora subscribe, wowe wayikoze rwose ndagushimiye cyane, kandi nguhaye ikaze. Tubana hano buri munsi. Jya utanga ibitekerezo aho hasi, ukore ku nzogera, ukore share kugira ngo tujye tubana muri gahunda yo guteka. Video ije izajya ihita ikugeraho. Nawe mu kanya rero dutangira duteka courgette. Ba hafi witegereze. Ndi Master Chef John rero nkuko bisanzwe. Nguhaye ikaze. Dufite hano courgette nziza cyane iri fresh, ngira ngo urayibona. Dufite amagi atatu tuza kuza kwifashisha, dufite umunyu mukeya tuza kuza gushyiramo, dufite ifarini hano nkeya nk'ikiyiko kimwe turi buyifashishe nayo, dufite amata hano, dufite amavuta, dufite aka karungo kitwa public, ni akarungo keza cyane, dufite bread crumbs, ni ibiheri by'imigati rwose ni ahangaha, ariko ni amoko abiri, iyi iba ari umweru, iyi iba ari umuhondo. Tugiye kumena amagi yacu,
kwinjiza amavuta ku ipanu ukuvuga ngo izi brigette zacu tugomba kuziteka nkuko bateka ifiriti ziraba zimeze neza cyane. Wibutsa ko izi brigette ziri mu mabara abiri, hari ibiheri by'imigati by'umuhondo n'iby'umweru. Birumvikana ziraza zifite amabara abiri atandukanye biterwa n'icyo ushaka n'uko amabara yawe ushaka abameze.